Hano hari uwo bari kwamamaza, ni umuyobozi, bari kwamamaza. Minisita Pradhan, urakarama Minisita Pradhan. Minisita Pradhan bari kumwamamaza ngo arakarama. Yaje gusuhuza abayoboke be, Minisita Pradhan. निकलती हूँ, bye bye. Minisita vayo. अच्छा। Mwana wanjye. निकल रही हो क्या? Ngiye kwiga ngo papa. Prashant. Yes sir. Prashant, yego. Rajkot गया था ना Arjun? Arjun yagiye muri Rajkot. की कोई खबर? Hari amakuru yara? सब कुछ ठीक है sir. Yagezeyo amahoro, nta kibazo na kimwe yagize. Sane ku mutwe ni umusaza. देखो, एक आदमी ने plane Hari umuntu wakubitiye umwana wanjye mu ndege. Wa mwana bakubitiye mu ndege ni uwa minisita. Plate रखना जरा। Mumereze indi sahane nirire. उसने ही कुछ किया होगा। Wabona hari ikintu kibi yakoze Arese. cyatumye bamukubita. Ceceka, ceceka mada. Kandi ni mama we. Hari igihe mama abaza umwana we. Abagore hano mu Buhinde nta n'ijambo bagira we bugiye. दंगड़ मत बनाना तुम लोग। Bino mwibikomeza. मेरे बेटे को किसी ने Kuba hari umuntu wakubise umwana wanjye. Haryana encounter specialist Prakash को Mwikoherezayo umupolisi ukomeye, mwibimubwira. ढूंढ के मारने के लिए। Mushake uwo musore mu mwico wankubitiye umwana. कुछ मत करना। Nako ibyo nabyo nimubikore. ले इंस्पेक्टर का क्या नाम? Ariko hari umwinspekiteri uba muri Hariyana, bamwita nde? Prakash, Prakash. Prakash, Prakash niko bamwita. Mubwire umupolisi wo muri Rajkot aba ari ujyayo. Bahise bohereza ngo umupolisi ngo witwa Prakash aba ari ujya muri Rajkot, ajye kumenya ninde wakubise umwana wa minisita. Umupolisi waje uramubona ariko ku gaherena. Jai Hind. कल सुबह को एयर रूट की एक flight Mu gitondo hari indege yaparitse muri Rajkot. उसमें एक passenger था। Hari umugenzi wari wicaye ku mwanya wa gatatu, bamwita Sanjay Rajkot. मुझे उसकी फाइल दिखाओ। Munyereke amadosiye ye, munyereke amadosiye ye. Baza kuyareba. पिछले 5 साल में 40 Afite ibirego 49 yarezwe ariko atigeze ahanirwa. Kubera iki? नहीं। Kubera iki atigeze abifungirwa cyangwa ajyanwe mu rukiko? Sir, वो Nyine biragoye ko hari uwamufunga cyangwa amukurikirane. तुम लोग थोड़ी सी भी मुश्किल झेल नहीं सकते? Akantu gato koroshye nk'aka ntabwo mwagakemura? मेरे साथ आओ, take you. Muri batandatu mwese muze tujyane, bajye kureba uwo mugabo kutakubita abantu ntafungwe. Afite n'ibindi birego atigeze afungirwa. Dore ahantu baje kumureba, urugo rudasanzwe. He, ku kageretse inshuro nk'100. Afande niwe yarageze arikanga. He, afande yarageze arikanga. Aho baje kureba umuntu wakubise abantu, dore bamusanze gafite ibirego 49. करता है। None se akora hano? We ni umukozi wa hano akaniyemera? महल ही उनका है। Oya, iyi nzu yose n'ubu buzi nahe. Iki nicyo gikomangoma cya nyuma cy'ubwami bwa Rajikoti, bamwita Sanjay Rajikoti, ni umwana ukomoka ibwami. Bebe mwita Sanjay Rajikoti, urikanga mbega niwe muntu wa nyuma ukomoka ku bami, bivuze ngo niwe mwami usigaye akomoka ibwami. Kwa kundi abami baba barabaye, wumva ngo i Buganda yari kabaka ariko ubwami bwaravuyeho, hariho repubulika, ariko ugasanga nyine ntibikwiye ko hari abakomoka ku mwami. Niyo ugeze mu nzu urabibona, dore abagaragu baba bagihari. 77 साल। Hashize imyaka 77 tubonye independence. मानते हैं। None abantu baracyizera ko ari abami. Umva umupolisi ariko. Majyama. Zete Saxena yose meze sawa. Rebe yaje kwicara hano. Sanjay Reba Rajput fan. जी की wife. Uyu ni umugore wa Sanjay Rajkot. Sai Shri Rajput. Bamwita Rani Sahiba. Rebe yaraguruka, dore madamu we, ubwo nawe ni umwamikazi. आइए inspector साहब। Murakaza neza inspector. Already message आ चुका था ये अब Kuri polisi batubwiye ko mugiye kuza, nimwicare. Aricara umwamikazi. Rajkot को बुलाइए। Hamagara umugabo wawe Sanjay Rajkot aze hano. बोला कि आप उन्हें arrest Tukimenya ko mushaka kumufunga, खुद उठकर police station yahise aza kuri polisi ngo atabavuna. मुझसे मिलने? Yaraje guhura nanjye, yego. Please कुछ कीजिए ना इस बार। Kuri iyi nshuro mu muhane. तब किसी न किसी का मुंह तोड़। Kuko buri gihe na kera iyo atashye aza yakubise abantu, yabavunnye amenyo. Station में। Reka njye kuri sitasiyo njye guhura n'umugabo wawe nimba ari hari. Sir. Afande. आप हमारी Reka tugutize imodoka muri bugendemo, Safe. kuko imodoka yawe ya polisi wajemo ya pandagare sinzi ko bimeze neza. Safe? Ushobora kuvuga imodoka ya pandagare ya polisi ntabwo itekanye. Ii, sinzi ko imodoka wajemo itekanye ya pandagare, mwareka tukabatiza iy'ibwami. Yarayanze kutubwira afande ngo imodoka ya polisi ntabwo itekanye, ari ishinzwe kurinda iz'abandi. Afande ageze hano, agisohoka fande ageze aha yasanze abaturage bose imodoka za polisi bazimenaguye, bazivunaguye. Uraza gufunga umwami wacu. Ho! Ni nk'umuntu uzaza gutwara Rocky. Yeah! कौन है ये लोग? Bano bantu ni bande? इस देश के Bano नागरिक। Ni abaturage bo muri kano gace. पुराना राजा और प्रजा के बीच का Bo baracyasangira urukundo, bakunda uno mugabo. Bamufata nk'imana yabo. सारे लोग हैं यहाँ पर। Abantu hano baramukunda. नहीं आ रही। Nta nubwo basakuza. कैसे जाएंगे? Ki. Byabaye ngombwa ko babazanira imodoka y'ibwami. Dore imodoka z'ibwami nizo batije polisi ngo itahemo, kandi hariya ntabwo wajya kurega ngo imodoka ngo ya polisi ngo abantu bayishe. Aba ni abaturage kandi aribo basora n'ubundi ngo izo modoka za polisi zigurwe. Urebe afande yatashye muri lift. Dore abaturage, ageze no kuri polisi asanga polisi station bayizengurutse abaturage. Gute mushaka gufunga umwami wacu? Niwe mugabo ukomoka ibwami. Bino bintu ariko birasanzwe, ntabwo uno mugabo afite ikindi kintu bamukundira. Rebe yaje kuri polisi, umugabo yahageze tera isari. Dore ukuntu amureba, bimeze bite se harya ngo niwe ushaka kumfunga? Excuse me, sir. Afande. Prakash, Prakash. Prakash, Prakash, afande Praka. Mister Sanjay के महल में जाने से Wagombaga kubanza kubaza abayobozi bawe लेना चाहिए ना। mbere y'uko ujya mu ngoro ya Sanjay. Sensitive issue. Bino ni ibibazo biri sérieux. Mister साहब के orders पे गए थे sir. Nagiye ari minisitiri umpaye itegeko. ताकि आज भी यहाँ पे law and order Ariko ntabwo nari nzi ko kugeza na n'uyu munsi चलती है। Guverinoma y'Ubuhinde ikiyobowe n'ubwami. जैसा हम किस लिए? Amategeko y'ubwami yavuyeho, twebwe tuyobowe na repubulika ifite abayobozi. Umwami nta jambo akigira. Situation control. Genda ukontora abaturage bari hanze batuze, ntibagire icyo bakora, batamwica. Umva, mutuze, mutuze, nta kintu bamutwaye. Umwami wanyu afite abafana. Political pressure में आके कभी जल्दबाजी नहीं कर Igitutu cya politike ntikigatuma uhubuka. Sanjo. Jya ubanza urebe situation, utere intambwe y'ingenzi. यही निशानी है। Nicyo kuba umupolisi mwiza bisobanuye. Wowe urahubagurika ngo polisi, ngo abaminisitiri bo hejuru bagutumye. जब तक आप Itahire. नहीं, ये लोग यहाँ से Kuko bano baturage bari hanze nta kintu bakora utabanje gusohoka muri polisi, nta hantu bajya. Ahita asohoka. Afande, nimwe mwashaka kudufunga se? Case यहाँ पे खत्म नहीं। Iki kirego ntabwo kirangiriye hano, reka ye. मंत्री के बेटे पे हाथ उठाने से Ese ujya utekereza ingaruka mbere y'uko uzamurira ukuboko ngo ukubite umwana wa minisitiri? दो गलतियां माफ। Iyo umuntu akoze ikosa ahubutse ndamubabarira, ariko iyo umuntu akoze ikosa yabigambiriye, yabishyizemo n'ubucakura bwinshi, ndamuvunagura. Ahita asohoka. Yakubise umwana wa minisitiri mu ndege. Bye bye, muze twigendere basore banjye, muze twigendere, mukomere, mukomere. Ubu ni abakunzi be. Sinzi ikintu bamukundira, sinzi ikintu bamukundira, ariko abantu baramukunda. Si ko wagira ngo tunganya igikundiro we nari कम से कम nari nzi ko muri bumukubite mukamwigisha isomo umugabo wanjye. आ रही हैं आप? Uri kunseke, uri kumvugiraho wiki. मौत बुला के बच गया संजय, पर किसी Umugabo wawe yatabawe n'amabandi. Umunsi umwe nzamufata ari wenyine, atari kumwe n'amabandi ye. Icyo gihe nzamukubita mugeze ku mperuka. भी नहीं। Usibye nawe mister भी। n'abo baminisitiri bakwishyura. आप दोनों ये बात समझ लो। Mwese mukwiye kumva ikintu kimwe दोनों देख mukakimenya. वो मैं कभी सच नहीं होने Indoto zanyu zo kugirira nabi umugabo wanjye sinzatuma ziba impamo. Uwo ni umugore, urumva umugore nyamugore ariko.